Mwiriwe neza mwese abakunzi b'igikoni, abakunzi bo guteka, abakunzi ba Hot 250 TV. Mumeze mute? Nge meze neza, murabona ko rwose mfite ibishyimbo bimeze neza cyane. Ushobora wenda kuba warigeze ujya ahantu ukarya ibishyimbo kumva birakuryoheye ukibaza uko babiteka. Ariko ibi ngibi ubona aha ngaha ubona turi kurya. Ibi bishyimbo ushobora kubiteka ku buryo wabirya n'umwaka wose utarabihaga, wumva nyine ugifite uburyohe bwo gukomeza kubirya. Ikaze rero uyu munsi tugiye kureberamo uburyo wateka ibishyimbo birimo agasosi ku buryo wabirisha ubugari. Yemwe we, gendaho turatsinze, 250 n'ukuri ndabemeye. Ntabwo mbatindira, turatangira dufata amavuta yo gukaranga dushyire mu gasafuriya atari menshi pe, atari menshi. Ni ya mavuta aza guhisha ibitunguru, mbese amavuta wakoresha ugiye gukaranga aba ariyo uzakoresha, ntabwo ari menshi. Rero twize mu ndiba yose, dutegereze ko ya mavuta yacu ashya. Amavuta rero amaze gushya, twongeramo karoti. Karoti ni bumwe mu bwoko bw'imboga ushobora gushyira muri iyi sosi y'ibishyimbo. Ushobora kuba udakunda karoti ukaba wakoreshamo intoryi kugira ngo nyine ifunguro ryacu ribe ririmo imboga, cyangwa se ukaba wakoreshamo dodo, cyangwa ukaba wakoreshamo imiteja. Uru ni urugero rero rw'imboga nakoresha arizo karoti. Turategereza zibanze zifate amavuta, dupfundikire akanya gato. Turakomeza rero dukarange za karoti ariko umwanya utari munini cyane, ahubwo zimaze gufata ku mavuta turashyiramo sereri, puwavuro n'ibitunguru bitukura. Shyiramo rwose ibyo ubona bihagije kugira ngo bya bishyimbo byacu bize kuba bihumura, biryohe kurusha inyama, biryohe kurusha inyama rwose. Hari ukuntu ibishyimbo biteka, hari umugenzi wanjye ibyo unyibutsa akavuga ati ibishyimbo byawe narabitetse ubu ngubu inyama nazivuyeho, bitewe n'uburyohe bwabyo, bitewe n'intungamubiri dusangamo. Ibishyimbo bikaba ari isoko nziza ya poroteyine ikomoka ku bimera, kandi bikagira ingaruka nk'uko wenda bakoresha inyama zitukura. Turongera dupfundikire kugira ngo za puwavuro, sereri, igitunguru na karoti bishye nyine bihwane. Yego, hano ku ruhande mfite isafuriya irimo ibishyimbo maze kubishyushya. Biba byiza mwene ibi bishyimbo ugiye gukaranga mu isosi, niba bimaze akanya wenda bitetse, biba byiza iyo ubanje ukabishyushya ku buryo uza kubikaranga bikirimo agashyuhe, bituma bya bishyimbo byegerana bikabyara isosi imeze neza cyane. Ibishyimbo rero maze kubishyushya, niba ku maso mubibona ko harimo ubushyuhe, ibyo tugiye gukoramo ya sosi twarisha ubugari. Ahantu muri namwe mumbwire uko mwumva mumerewe, cyangwa se niba ukunda ibishyimbo nawe ubimbwire muri comment. Mwa bantu mwe mbasabe gukora subscribe ku muntu utarayikora, kugira ngo nawe uri inshuti yanjye, inshuti y'akadasohoka ya Hot 250 TV, kore subscribe. Wibuke gukanda ahantu hari inzogera kugira ngo video nkoze izajye ihita ikugeraho yihuse. No ku maso rwose biragaragara ko ibirungo byacu bimaze gushya, ntabwo tubihisha cyane byo gushirira, uku nguku rwose birahiye. Tugiye kongeramo isosi y'inyanya. Isosi y'inyanya icyo ukora ni uko uronga inyanya, wamara kuzironga ukazisya. Iyo ufite akantu ukazisya, ariko uramutse udafite blender yo kuba wasya inyanya, wakoresha rate. Murabizi ko njya mbibereka uburyo wakoresha rate ukarapa inyanya rwose ukabona ko zise, cyangwa se ukanazisekura umuntu byakorohera. Turapfundikira utegereze inyanya nazo zibanzize. Agataho rero ku ruhande rwose, hano waba utetse amazi turi buze gutekesha ubugari kugira ngo ibishyimbo byacu bize gushya, n'amazi ahiye tuhite dusonga ubugari. Agataho turakomeza kandi
tuvange za mboga ku buryo nyanya tureka zigashya rwose ukabona ko zabyaye isosi ku maso ubibona ko inyanya zihiye ihereza kandi gatoya hanyuma rero murabona ko inyanya zahiye iyo zimaze gushya kongeramo sosi tomati ukavanga hanyuma tugapfundikira kugira ngo nayo ibanze ishye ndangaye gato byari binshiriranye neza sosi tomati yahiye turongeramo ibishyimbo tuvange ku buryo bya bishyimbo byacu byivangana rwa ruvange rwa sosi tomate amakaroti inyanya sereri puwavuro hano ushobora kongeramo ibindi birungo wifuza nk'abakunda kuba wenda bashyiramo royiko mu bishyimbo ihumuramo neza ukunda kuba bashyiramo magi ku muntu uzikunda ariko mukamenya ko ibyo birungo by'amafu akenshi byongerwamo ibituma bibasha kubikika byongerwamo amakureri n'uburyohe bitari byiza ku buzima ushobora gushyiramo oregano ushobora gushyiramo ibibabi bya teyi ushobora gushyiramo korianda nyine ibirungo wifuza cyangwa ukunda gushyira mu yandi masosi wayongeramo muri ibi bishyimbo kugira ngo birusheho kuryoha birusheho guhumura tugakomeza tuvange bya bishyimbo byacu urabona ukuntu biri kugenda byegerana ni rya banga ryo kubanza kubishyushya kuko iyo bikonje ugira ngo biri kwibara tuvange ibishyimbo byacu mw'abantu mwe ibi bishyimbo uburyo biri buze kuryoha muri kubyumva namwe niko muri kubyumva turategereza akanya gato dukomeza kuvanga bya bishyimbo kugira ngo yivange na bya birungo nanone nari nibagiye gushyiramo umunyu ubanza umunyu ngiye kuvaho ubundi nagakwiye kuba nawongiyemo ibishyimbo tutarabishyiramo rero tuwushyiremo nawo biraza kuba uhagije iteka cyane ikigero cy'umunyu kijya mu nyine kikubamo ku buryo ushyiramo umunyu nyine bikaza guhwana ntubaye mwinshi ntubaye muke ku meza ntawe ubongeyeho bigahwana neza ibishyimbo ariko ndizera ko mwabonye ko noneho tugiye kongeramo amazi amazi dukoresha ntabwo dukoresha akonje turatora kuri yandi twari dusese y'ubugari nubwo atarashya ariko arashyushye twongeremo muri bya bishyimbo uburyo dushyiramo amazi ari buze kubyara isosi ukabona ko ari isosi ifashe warisha ubugari hano yayifashe cyane twongeremo dukeya ushobora mvuze ngo hano yayifashe cyane ngiye kukagira karekare oya ntabwo ari karekare kuko nimpfundikira ntategereza ko bibira hari n'ukuntu unyuzamo ugenda unyuzamo akamamiyo gutyo bicucuma binomba sinzi terime nziza umuntu yakoresha mu gikoni niba ari ukubicucuma cyangwa niba kubinomba wenda bintu byacucuca ubanza bitaba ari byiza gira gutya ku buryo biza gushya ubona ya sosi yegeranye kurusha aha ngaha gisigaye ni ugupfundikira dutegereze ibishyimbo byacu bishye dutegereze ko amazi yacu aza gushya ubundi rwose tubusonge ubugari turishe bya bishyimbo amazi yacu murabibona ko yamaze gushya nako n'amazi tuza gutekamo ubugari igihe rero ubusonga hano mpuye n'ifu inywa amazi bibaye ngombwa ko nongeramo iyindi
Hano rero ugari bumaze gushya turakurikizaho kugarura. Ibishyimbo byahiye rero ugari burahiye yadukurikizeho kwarura sosi yacu. Nimuze kunseka, nahuye n'ifu itabumbika ugari uburyo bubumbyemo nanjye nisetse mwe nimuze rero namwe kunseka. Isosi tumaze kuyarura tugiye kuryoherwa n'ukuntu isosi yacu bisa neza cyane rwose. Ngiye kurya ubugari n'ibishyimbo, nabibonye. Mbega ubugari w'umerika we. Tugira nti ibishyimbo bitetse gutya n'umwaka wabirya wiyongeza. Nuko rero uko wakora isosi, wateka isosi y'ibishyimbo ukarisha ubugari no ku muceri rwose byagenda n'akawungaho, noneho byaba akarusho ku muntu ugakunda. Ku kijumba nibyo, mbese ni uburisho bwiza ibishyimbo birimo imboga. Reka ngusabe ukore subscribe niba utarayikora, ngusabe kandi video zacu ugiye uzisangiza abandi. Nkwifuriza kugira ibihe byiza, ndabakunda cyane, bye bye. Yemwe we gendaho turatsinze 250 n'ukuri ndabemeye.